ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kibagezaho ibikorwa byose bifatiye kuri ya Minisiteri nk'urwego rushyiraho politiki, amategeko ndetse n'amabwiriza bigamije guteza imbere ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho kandi amakuru ku bikorwa binyuranye by'iyo Minisiteri ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Muri iki kiganiro mushobora gukurikira uko ubucuruzi buhagaze, bwaba bw'imbere mu gihugu, ubwambukiranya imipaka cyangwa hanze y'igihugu, ndetse n'ubw'ibikomoka kuri peteroli. Ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere kivuga ku bucuruzi buciriritse bw'abanyamyuga n'abanyabukorikori, gitinyura abantu guhanga umurimo, ubucuruzi bw'inganda nto n'iziciriritse, ubw'inganda nini zihakaza abantu benshi gushakira amasoko umusaruro, ndetse n'amategeko agamije guteza imbere ubucuruzi no kurengera abaguzi. Twongeye kubaha ikaze inshuti zacu ba mudatenguha bakunzi b'ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, ikiganiro mutegurwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kuri uyu munsi turaganira kuri gahunda ya Made in Rwanda. Tubimazemo iminsi turongera kugaruka ku bijyanye n'inganda zikora imyenda, aho zizafasha kugira ngo imyenda igende iba myinshi ikorewe mu gihugu, caguwa imyenda yambawe igenda ituruka hanze igenda igabanuka buhoro buhoro kugeza igihe izashiriraho. Ni mu kiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, muri kumwe na Vincent Mpakani usanzwe akibagezaho. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Tinyuka nawe uhange umurimo w'ubucuruzi uguhesha agaciro kandi ukaguha inyungu. Hera ku ngero z'abandi, ayo ufite yose watangiye. Murararitswe rero, iki kiganiro ntikibacike. Ubukungu bw'u Rwanda burazamuka, ariko ntibushobora gukomeza kuzamuka mu gihe hataraboneka ibyoherezwa mu mahanga bihagije ngo bizibe icyuho cy'ibitumizwayo, cyangwa se ngo urwego rw'inganda rutere imbere ku buryo bugaragara zikore byinshi kandi byiza bigabanye ibyatumizwaga mu mahanga. Leta y'u Rwanda ibibonye icyo yashyizeho gahunda ya Made in Rwanda. Aha tukagira ngo twongere twibutse Abanyarwanda ikigenderewe muri iyi gahunda. Biravugwa yuko ubukungu bw'u Rwanda twateye imbere rwose mu myaka ishize, umuvuduko w'iterambere ry'umusaruro rusange w'igihugu ukagenda uzamuka neza. Iyo urebye uburyo duhahirana n'amahanga, ukareba icyuho kikigaragara mu bucuruzi bwacu n'ibihugu by'amahanga, usanga cyakomeje kugenda kiba kinini. Ndetse ku buryo hari aho ugera ukabona gishobora kuba imbogamizi ikomeye cyane kugira ngo dukomeze umuvuduko w'iterambere twagenderagaho. Bishingiye cyane kuko ubu kuba Abanyarwanda barashobora kubona amadovize ku buryo bworoshye, ku buryo bwisanzuye, buri wese agakora ubucuruzi nk'uko abwumva, byagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo umuvuduko w'ubukungu ukomeze ugenda neza. Ariko bigezaho ikibazo cy'amadovize gishingiye ku kiriya cyo kiri mu bucuruzi kiba imbogamizi atakiboneka neza kugira ngo abantu bakomeze kwisanzura mu gushyira mu bikorwa imishinga y'iterambere ryabo. Cy'ubwacyo cyaba imbogamizi kugira ngo dukomeze umuvuduko uriho. Aha rero kuri ibyo bibazo biri mbabwiye, buriya niho dushingira kugira ngo turebe muri politiki z'iterambere turimo hakorwa iki, hahinduka iki kugira ngo ibintu byinshi tugura mu mahanga turebe ibyo twakora mu Rwanda ku buryo bushobotse ni ibihe, kugira ngo tugabanye rwose ku buryo bushoboka ibyo dukura hanze dushobora kwikorera iwacu. Muri iyi gahunda ya Made in Rwanda, inganda z'imyenda zifitemo uruhare runini. Nibyo Minisitiri Kanimba akomeza asobanura. Ahangaha rero mu isi yose iyo urebye histoire, amateka y'ukuntu inzego z'inganda zagiye zitera imbere mu bihugu bifite aho bigeze mu iterambere ry'inganda, impamvu inganda zikora imyenda usanga arizo zisa nkaho zibaye imbarutso y'iterambere ry'inganda ni iyihe? Hari ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere, buriya inganda zikora imyenda ni inganda zikoresha abantu benshi cyane ugereranije n'izindi nganda. Sinzi niba mwari mwajya nko mu nganda dufite nka hariya za CNDH mukareba abantu bahari baba bakuru ukuntu babangana.
kubera iyo mpamvu ibihugu bimaze gukira bifite umusaruro ku muturage uri hejuru byatumye n'imishahara muri rusange y'abaturage izamuka usanga mu bihugu bimaze gukira bene izo nganda bizivamo kubera yuko mu by'ukuri ntabwo zishobora gukomeza guhangana ku masoko n'inganda zikora imyenda zikorera mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere aho imishahara iri mito Bimwe mu byakozwe harimo gukomeza gushyigikira inganda zisanzwe zihari zikora imyenda zigakora myinshi kurushaho kandi myiza aha twavuga nk'uruganda CNDH rwafashijwe kwaguraho rukorera hari kandi korohereza abashoramari bashya bifuza gushora imari muri gahunda yo gukora imyenda ndetse n'ibikoresho by'ibanze bitumizwa hanze byifashishwa mu gukora imyenda bikaba byarakuriweho umusoro kandi aho bishoboka leta ifite amasoko yo kugura imyenda ikita kuhaye masoko abakora imyenda bo mu Rwanda inama nyinshi kuri gahunda zirakorwa Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda n'abafatanyabikorwa bayo baganira ku migendekere ihamye y'iyi gahunda urugero ni nk'inama yahuriwemo na Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda Minisiteri y'imari n'igenamigambi abanyenganda bakora imyenda abakora inkweto abadozi basanzwe abacuruza caguwa baganira ku bibazo binyuranye habayeho kungurana ibitekerezo ku buryo busesuye Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda niyo yabanje kugeza kubara aho ukibona byifashe gahunda ivugwa yuko ariyo guca caguwa atari guca caguwa yaturutse muri East African Community ntabwo ari gahunda y'igihugu cy'u Rwanda gusa ahubwo ni ibihugu biri muri East African Community so iyo gahunda barayemeje kureba ukuntu mu gihe cy'imyaka itatu iri imbere byibuze byagenda bigabanuka buhoro buhoro impamvu zirumvikana nibijyanye n'ubuzima nibijyanye n'agaciro kacu nibijyanye no kureba ukuntu mu kuzana ibintu hanze igihugu buriya tuba dutanze imirimo hanze imirimo yagakozwe hano yakabonetse hano mu Rwanda ikagabanuka bityo bigatera ikibazo no kuzamura inganda zacu ingamba zafashwe nk'uko ministri yabivuze mu ijambo rye ni ukugenda tuzamura igiciro cy'imisoro buhoro buhoro ku buryo tuzagera ku gihe caguwa izagabanuka cyane ibyacu ariko muri ako kanya nabyo bikagenda bizamuka buhoro buhoro ukuntu caguwa igenda igabanuka ntabwo ari imyenda gusa ahubwo n'inkweto minisita abikomojeho icyo dukora noneho mu guteza imbere inganda zacu ari iz'imyenda ari iz'inkweto n'izindi ngamba zifasha guteza imbere inkweto n'imyenda byose hamwe ni ziriya ubu magingo ya twafashe hektare eshanu muri Kigali Special Economic Zone ziteganyije kwakira abashora imari mu budozi yewe dufite n'umwe akora inkweto muri iyo icyo twita Upper Manufacturing Zone na ahantu hihariye muri Special Economic Zone hateganyijwe kwakira abanyenganda ubu tumaze kugira abanyenganda babiri Albert Supply ari hano hamwe na Rwantan bamaze gufata ubutaka bungana na hektare ebyiri n'igice ariko turacyasigaranye hektare ebyiri n'igice nanone rwose murakaze neza dufite ubutaka bwo gutanga ku gihe mukabwishura neza ku gihe kirekire cy'imyaka 20 nabyo nibyo gufasha inganda zacu mu kuzamuka mu kungurana ibitekerezo kandi reka twumve ministeri w'imari n'igenamigambi Claver Gatete ubu hari hamaze imyaka myinshi hafi igiye kureba muri Afurika industries zacu zigenda cyane cyane ziri muri iyi sekta zitabaho nk'uko kera mwajyagamo ibyara hane byinshi ahantu henshi cyane byaramaze gucika ndetse n'abantu bajya kwiga ibingi byaramaze kuba bake cyane so bigaragara yuko caguwa nababwira nka experience yanjye kuko nzi naho bituruka mu gihugu nabagamo n'impamvu zabyo n'impamvu uvuga ubona abantu benshi cyane bari mu bihugu bikize badashaka kugira ngo caguwa icike kuko ni isoko rinini cyane ni dumping ground no kugira ngo industry zabo kuko hanga nta industry zaba zihari nta industry zaba ziri hano zi competing n'izabo
kubera ko caguye izabihendutse kurusha n'ibindi. So iyi geopolitical context is very very important. Icya mbere twashakaga rero ni ukugira ngo iyi caguwa ihagarare, kugira ngo nk'uko wa presidentingaga yabivuze, iyo mukoze ikintu nk'iki ngiki hariho kwigomwa ku mpande zose, hariho kwigomwa kwa leta. Ntabwo nabona igihe du spending amafaranga muri training, mu gutanga ibibanza, mu gufasha kubaka, noneho n'umusoro wagombaga kuza nawe ukabuhagarika, wagombaga uwo twavanaga muri iyi ngiyo, ariko tugira ngo turamire dutangire production, dufashe inganda zacu. Izo nganda bitari hano nka za fabrics, niyo mpamvu twavuze tuti ntabwo turi bugabanye umusoro wa fabric, turawuvanaho. Kuvanaho bivuze yuko cya kiguzi cyawo noneho kigiye hasi, kugira ngo inganda zibe competitive. Twongere ibijyanye na infrastructure, turebe ko twafasha kuzishyiraho. Ibijyanye n'amashanyarazi, turebe icyo twakora. Ibijyanye na skills, turebe icyo twakora. Ibijyanye ibintu byose bikenerwa kugira ngo cost of production ijye hasi, natwe tugire uruhare rwacu nka government rugaragara. Kandi noneho ntitubibarekere, tujyane namwe hari ingorane, tuzufatanye kugira ngo tuzigubotore. Honguranwe rero ibitekerezo, bamwe bavuga kuri gahunda yo gucacagwa, abandi bavuga ku iterambere ry'inganda zikora imyenda. Bimwe byari ibibazo, ibindi ari ibitekerezo, ibindi nanone ari ibisubizo. Simbona impamvu tuvuga ko rwose jyewe abacuruza caguwa jyewe simba rwanjye, kuko n'abakiriya banjye mu gihe gitoya tuzaba tubaha imyenda, kuko iyi myenda uyidoze abantu bakayitwara cyangwa abandi bakayambara, itinze ntabwo ibishaje, itinze abantu baba barayirambiwe. Ntabwo uzambara ishati ngo usange buri muntu wese arayambaye, uzasanga izabaye uniform. Icyo gihe icyo ukora ya myenda urayirekida kugira ngo abantu bayitware, iba ari nk'aho yabaye caguwa kandi ari nshya. Hanyuma iyo nko ku ruhande rw'inkweto urazikora, hashira iminsi ibiri ugasanga zabaye out of fashion, nazo urazitanga, icyo gihe ziba zibaye caguwa. Jyewe rwose abacuruza caguwa jyewe ndabakeneye, kuko mu minsi mike tuzakorana, kuko nibyo nzadoda ahubwo jye mfite ubwo mwebwe muvuga ngo ntabwo tuzahaza abanyarwanda, ahubwo jye mfite ubwoba ko tutazabona ababigura, kuko niba abantu bose bagiye kuba abadozi, twebwe niba tuvuga ngo tuzakoresha abadozi guhera kuri 350 kugeza ku 2000, ibyo 2000 bizadurira abanyarwanda bangahe? Uretse ko target yanjye ari uko nzakora na export nk'uko n'ubusanzwe nari nsanzwe mbikora, ariko kuvuga ngo imyenda rwose ni igihe gito cyane caguwa zikaboneka, ahubwo gusa wenda icyo gihe navuga ni uko ntashaka caguwa ziva hanze, ahubwo zizajya ziva iwacu natwe zijya ahandi, ariko zo zirahari. Kijyanye n'ubutaka aho wakorera iyo industry, ni ukuvuga ngo mu mwanya wa nyakubahwa minisitiri tubwiye ko hasigaye igitare ebyiri n'igice, niba se wenda hari abantu batanu bandi bakeneye kugira ngo bakore izo nganda, banyakubahwa minisitiri bazajya hehe? Haba hari ahandi muteganya aho harangiye kuri ziriya hegitari ebyiri dusigaje muri special economic zone, duhe tubwiye umwe n'igice ko nutinda uzasanga barazitwaye. ariko jyewe nagira ngo muri rusange nsubize iki kibazo cy'ubutaka. Nibyo muri uyu mwaka kuko twabonaga hari abantu bazaza bihuta kugira ngo tubafashe be guhangana n'ikibazo cy'ubutaka ku buryo buruhanije, twateganije muri budget hegitari eshanu turazifata. Ariko jyewe iyo nkurikije umuvuduko w'abantu basaba gushyiraho inganda zitunganya imyenda, twafashe umwanzuro mu Bugesera hariya tugiye kuharangiza gutunganya industrial park ya hegitari ijana. Turashaka gufata kimwe cya kabiri cyayo byibura tukayigira textile park, tugashyiramo ibyangombwa byose kugira ngo abantu bashobore kuhashyiramo inganda nta kibazo bafite, kuko nicyo gisubizo kirambye hariya muri SEZ. Nta butaka bugihari
hasigaye buke cyane ubundi bwamaze kuba free book kandi ntabwo izakomeza kwiyongera kugira ngo aho yari yaragenewe hararangiye tugomba kumuvinga tukajya mu zindi industrial park iyihuta iri hafi tubona yabera iyi gahunda niyo mu Bugesera. Ikibazo nari ngiye ndimo nibaza aho nari ndi hano amatise tuyakura hanze muri Dubai na China. Ikibazo nibazaga hano nari ndi ne bavuze ibya caguwa abantu bacuza caguwa ariko nagira ngo mbabaze ese abantu bacuruzaga amatise aturutse hanze nibindi bikoresho bijyanye n'ubudozi nabo bazakomeza kubitumiza ntacyo bitwaye cyangwa se bazajya barangura kuri izi nganda za hano zacu zizaba zashinzwe mu Rwanda. Wowe usanzwe uri umucuruzi w'amatisi none ugize impungenge kuko uravuze uti inganda zigiye gukurirwaho imisoro ku matisi none uribaza niba nawe uzakurirwaho imisoro cyangwa se niba ushobora kujya kugura muri izo nganda zakuriyeho imisoro. Icyo kibazo cya kabiri kuvuga ngo uzajya kugura muri izo nganda zakuriyeho imisoro nicyo ngira ngo mpereho. Ntabwo inganda zizasonerwa ku matisi kugira ngo zijye kuyacuruza nyuma, zizasonerwa gusa ku matisi zikeneye kugira ngo zikore imyenda. Niyo mpamvu muri izo exemption hari ubufatanye bukomeye cyane mu mikorere na Rwanda Revenue Authority kugira ngo niba bagukuriye imisoro ku matisi ugiye gukora imyenda hazajye haba moyo control kugira ngo bitagaragara yuko ayo matisi wagiye kuyakoresha ibindi bitari imyenda. Uhagarariye ihuriro ry'abadozi bo mu Rwanda nawe yahawe umwanya muri iyo nama aragaragaza uruhare rwabo muri gahunda ya Made in Rwanda ishingiye cyane cyane ku kubona imyenda ikorewe mu Rwanda. Mu by'ukuri rero ni urwego rwo kwihesha agaciro mu guteza imbere iterambere ry'igihugu cyacu twanga ko amafaranga menshi yasohotse ajya hanze ku myenda yongera gusohoka. Twarahuye rero nka association y'abadozi babigize umwuga dusanga ari ngombwa ko dushora imari nk'abadozi babizi kandi twemeza ko umudozi ukorera mu Rwanda mu by'ukuri tuzi kudoda imyenda myiza abanyamahanga bayikura mu Rwanda iwacu bagakenera kwambara amamodeli yacu agezweho. Niyo mpamvu twemeza ko mu gushora imari yacu mu ruganda twise Kigali Garment Center ari byo mugeze mwumva batwemereye tuzashyira ku Gisozi ariyo izabikuriye izindi nganda akaba ari ngombwa ko tuzajya no mu turere mu minsi mikeya tugashyira inganda zimwe ziciriritse z'abadozi. Murabizi ko abadozi bari mu Rwanda turi benshi bagakora mu dukiriro ku buryo buri karere kagomba kubona imyenda igahagije ndetse tukajyana no hanze mu bihugu duturanye no hirya yacyo. Uretse rero ibitekerezo byunguranywe n'abitabiriye inama abahagarariye inganda zisanzwe zikora imyenda CNDH na ITEX Rwa nabo bongeye guhabwa umwanya muri iyo nama basobanura uko byifashe mu nganda bahagarariye. Nk'uko minisitiri yatubwiye kare twebwe twabigezemo twarabitangiye. CNDH rwatangiye ari uruganda rwari rwarashyiriweho export 100%. Dukora export 100%, kubera ko twabonaga nta soko twabona mu gihugu byo gucuruza imbere mu gihugu tubangikanye na cagu twabonaga bitashoboka. Aho umusoro uzamukiyeho gato turavuga tuti reka tugerageze. Twaragerageje n'ubu nabonye harimo abantu hano bambaye imyenda yacu barimo imyenda yacu yageze ku isoko. Imbogamizi twari dufite zari fabrike twakoreshaga leta yamaze kuduha icyizere yuko umusoro ugiye ugabanuka. Iyi myenda izagura make mu buryo bushoboka wavuyeho. Iyi myenda izagura make. Ubu nyakubwa minisitiri ikibazo dufite muri free zone ubu turimo kwirirwa twakira itangazamakuru ntitugikora baraza bakavuga ati bya bintu birashoboka. Abanyarwanda baraza gukora ingendo shuri hariya bati bya bintu birashoboka.
kubera tekinoloji turimo gukoresha ara mu nganda ishati rwose nitwe twayikoze kuva ku ipamba kuva kuri fiber kugeza ubu ngubu nyambaye itekstirwa ntabwo nyivugaho byinshi kuko ni uruganda rumaze igihe mu gihugu abenshi basanzwe baruzi ni uruganda rukora imyenda uhereye ku ipamba ukageza enda urangiye nk'uyu nguyu nambaye ndagira ngo ngaruke ku kintu cyavugiwe ahangaha ku byerekeranye no gutumiza imyenda ariko ndagira ngo abadozi n'abandi bose bakora ubucuruzi bw'imyenda mbere yo kugira ngo baje batumiza imyenda hanze baje banyura mu ruganda bareye ko iyo myenda irimo nibasangira irimo bayigure kandi nibasangira itarimo baje baduhereza za echantiyo kugira ngo tuzidevelope turebe ko twayikora baje bayigurira hafi ku byerekeranye n'ibiciro bakunze kuvuga ko ibiciro bihanitse ariko byadushimishije muri inama ko nibura bagiye kugabanya ibiciro by'umuriro n'amazi bityo natwe tukazagabanya ibiciro none imyenda ikajigurwa ku buryo buri munyarwanda wese yabona umwenda umubereye noneho iriya caguwa tukagenda tuyigabanya buhoro buhoro muri iyo nama kandi umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda Emmanuel Hategeka nawe yahawe akanya agira icyo ageza ku bayitabiriye ubu kambabwira ibintu nka bitatu by'ingenzi bigiye gukurikirana icya mbere ubu dufite inararibonye zizenguruka mu masosiyete amwe tubona afite ubushobozi bwo kuba bakora ibintu bisimbura ibyo dukura mu mahanga kugira ngo arebe aho mufite intege nke arebe aho mukeneye ubufasha babafashe gutegura gahunda yo kongera umusaruro ariko babanje kureba ibyo mukora ko mubikora hari intege nke kugira ngo babafashe kubikosora igice cya gatatu tuzakora kandi twifuza ko mwakwitabira mu buryo bw'umwihariko abari muri gahunda yo kudufasha kugenda tugabanya caguwa mu isoko ni imurikagurisha rya Made in Rwanda duteganya ko byibura ryaba nko mu kwezi kwa 12 aho ngaho byabindi byose mumaze igihe mukora twadushya twose mufite mwifuza kumurikira abanyarwanda mwifuza kumurikira abakonsomateri twose tuzaza tubashakira ahantu heza dufatanyije n'urugaga rw'abikorera mu bimurike natwe dukomeze tubakorere publicite hanyuma abakonsomateri babagane aganira n'itangazamakuru Minisitiri Kanimba yanavuze ko ibirebana no gutunganya impu zikorwamo inkweto ndetse n'ibindi bikoresho binyuranye nabyo biri kugenda neza hari aba banyabukorikori basanzwe bakora inkweto naratangaye muri iyi minsi usanga basigaye bakora inkweto nziza cyane rwose karite y'ibintu bakora yariyongereye cyane ndetse no kubongera ubumenyi mu mahugurwa hari ibyakozwe birimo gukorwa ku buryo bwihuse ikindi nuko ikibazo kinini cyane bari basanzwe bafite cyo kubona impu zirangiye bakoresha batumizaga muri Kenya muri Ethiopia ubu dufite amahirwe hari uruganda ruri hariya ku Kagera ku muhanda wambuka ujya mu Bugesera bari basanzwe bakana impu ku gice cya mbere none ubu ngubu batumije amamashini yo kuzitunganya ku buryo burangiye ku buryo tugiye kubona impu zirangiye zikorewe mu Rwanda bikorohereza cyane abantu bose bari mu nganda zitunganya inkweto icyo ni cyo ni kimwe ndetse hari n'undi mushoramari w'umurundi utangiye kubaka uruganda rukora inkweto hariya muri Kigali Special Economic Zone aho ngaho urumva naho yuko mu gihe kitarenze umwaka tuzaba dufite uruganda runini rukora inkweto z'amoko yose bamwe mu bakora imyenda itandukanye nabo baganiriye n'itangazamakuru baratubwira uko nabo bahagaze muri gahunda ya Made in Rwanda n'ingamba bafite cyane cyane mu birebana no guhaza isoko kimwe mu byo dufite amatisi afite karite iri hejuru tukaba tunakorana na kampani aho ku kicukiro yitwa Gahaya
ikaba ifite amamashini ifite abatayeri bafite experience kuko nkuko mubivuga abantu benshi babwiye ngo made in Rwanda ari ukuntu bumva ko umwenda batawizeye bumva ko icyo bizeye ari umwenda wenda uvuye mu Butaliyani cyangwa uvuye mu bindi bihugu byo hanze ariko ubu ngubu hasigaye hari inganda nyinshi zikora ibintu bifite qualité kandi bikoreye mu Rwanda qualité ushobora kugereranya n'izindi inganda ziri international zo mu mahanga nabanje gucuruza caguwa ho imyaka nk'itatu ntago ari ibintu byoroshye kuba ino myenda turi gukora izahita ikura caguwa ku isoko kuko caguwa murabizi irahendutse kandi caguwa ibirimo amamarike asanzwe azwi internationally azwi ku isi hose ayo mamarike aba yarakoze publicite kuko uyu urebye n'abantu benshi baza muri kugura imyenda ya caguwa bafite imyenda bashaka arashaka Zara arashaka H&M arashaka Gucci so ntago byoroshye ko tuzahita dushobora kwikuraho ariko ibyo dufite gahunda natwe yo gutangira kwamamaza ibikorwa byacu gutangira kwereka abantu koko ibyo bintu dukora ukuntu bifite qualité nziza kandi na guverinoma ifite gahunda nyinshi zo kuduteza imbere so bizatwara igihe ariko turi rero yo kuba twahangana n'iryo soko rya rihari rya caguwa mu byukuri nishimye cyane muri iyi nama kubera yuko yashubije bimwe mu bibazo nari mfite urabona nubwo twakoraga abanyarwanda ntibiyumvagamo made in Rwanda cyangwa se mindsets zabo ibumvaga yuko no kuvuga ngo bikorewe mu Rwanda nta qualité nta finishing yayo ntagari nziza ariko kubera politique ya leta baragenda baba motivating akumva made in Rwanda niki noneho rero natwe bizadufasha gukora byinshi kandi bigashikirizwa abanyarwanda maze imyaka itandatu nkora muri industry ariko nicyo kibazo gikomeye du facing umuntu araza ntabwo abyumva ngo uyu mwenda ni wa qualité byonyine abaza wakorewe he mu Rwanda agatanninga no kuvuga ngo nta zindi explanation ariko ibyo ari byo byose wagiye ubona abagenzi bacu bambaye imyenda bakoze cyangwa se n'uyu nambaye urareba ugasanga ni umwenda mwiza umwenda uri presentable ubwo ikiba gisigaye no kuvuga ngo material bikozemo ni iyihe ubwo material rero nacyo cyakemutse kuko leta yaduhaye uburyo tuzajya tubona textile ku mafaranga makeye so ubwo rero icyo kibazo rwose kirimo kiragenda gikemuka made in Rwanda ni gahunda y'igihugu abanyarwanda bose bakaba basabwa kwishyigikira iyo uguze icyakorewe mu Rwanda ubuteje imbere imbaga y'abakorera muri izo nganda bose ariko kandi ubunatumye igihugu kibungabunga amadevize cyagombaga gusohora kigura ibindi mu mahanga Chuti zacu bakunze ibikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere ikiganiro mutegurwa na Ministeri y'ubucuruzi n'inganda mutwemerere tubashimire ko tugeze ku musozo w'iki kiganiro ikiganiro kibanze ku kuvuga ku iterambere ry'inganda zikora imyenda mu Rwanda muri ya gahunda ya Made in Rwanda aho hifuzwa ko izo nganda zakongera ubushobozi mu gukora imyenda myinshi kandi myiza abanyarwanda bakambara imyenda ikorewe iwabo caguwa ikagenda igabanuka buhoro buhoro kugeza igihe izashira tubashimire rero mwebwe mwese mwadukurikiye muri iki kiganiro kandi tubararikira ikiganiro cyo ku cyumweru gitaha isaha ni yayindi byari ikiganiro ucuruzi n'inganda mu iterambere mukaba mwari kumwe na Vincent Makaniye ukibagezaho Ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Ministeri y'ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho ibikorwa byose bifatiye kuri ya ministeri nk'urwego rushyiraho politiki, amategeko ndetse n'amabwiriza bigamije guteza imbere ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho kandi amakuru ku bikorwa binyuranye by'iyo ministeri ndetse n'abafatanya bikorwa bayo. Muri iki kiganiro mushobora gukurikira uko ubucuruzi buhagaze bwaba bw'imbere mu gihugu ubwambukiranya imipaka cyangwa hanze y'igihugu ndetse n'ubw'ibikomoka kuri peteroli ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere kivuga ku bucuruzi buciriritse bw'abanyamyuga n'abanyabukorikori gitinyura abantu guhanga umurimo ubucuruzi bw'inganda nto n'iziciriritse ubw'inganda nini zihakaza abantu benshi gushakira amasoko umusaruro ndetse n'amategeko agamije guteza imbere ubucuruzi no kurengera abaguzi